Kwa kundi njya numva bavuga ngo kurya umwana ni gute? Ubu nzajya mbabona kurya. Iki? Hmm? Sasa simba numva ngo kurya umwana ngo nibyo bintu ngo bitwika ngo by'abantu bakundana. Ntabwo baba bavuga nyine, baba bavuga umwana w'uruhinja kuriya. Iyo ugiye kureba umwana w'uruhinja, umuruma nk'itama, ukagira uti ibyo baba bavuga, kurya umwana. Kandi narubisha umutima bamwumviye kurya umwana, mubaza kurya umwana ngo chéri wanjye. Cyangwa n'umwana ubwo wabyumvise nabi, ashobora kuba ari umwana wa chéri wiwe. Haka njye nagize ngo ni ukurumana, mba numva niyo mpamvu numva nshaka kukuruma. Nibuze nanjye zitwa ko nariye umwana. Ah, ntuzandume, ntabwo ari byiza. Uzagira umwana wacu nitumubyara nyine, umurye nyine ku gitama, ntabwo ari ukumuruma kandi. Ariko ubundi tuzabyara ubundi byagenze muzinzi. Tubana umugore n'umugabo. Hanyuma? Tubyare nyine. Ubu none tubona mu nzu, ubwo uzahita ubyara? Nyine iyo ukoze ubukwe birikora. Iyo ukoze ubukwe mukabana n'umugore ahita abyara? Nyine iyo mwakoze ubukwe, mwasezeranye imbere y'Imana n'abantu, hari iyo mugeze mu rugo nyine hari ikintu nyine mukora mukabyara. Akanyoni kanjye gasuhuzanya n'akanyoni kawe, mba mbizi.